Yosefu amukunda kurusha uzabana be bose kuko ari we yabyaye ashaje amudeshereza ikanzu ndende bende se bamenya yuko se amukunda kurusha birusha ibyabo bose baramwanga tibaja bagira ineza bamubwira amen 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 19:10 ugeze kuri 13 icyo gitabo cyo dusome akajya abibwira Yosefu uko bukeye ntamwumvire ngo aryamane nawe cyangwa abana nawe bukeye yinjira mu nzu gukora umurimo we ari nta bandi bagabo bo mu nzu barimo tugeze kuri 15:3 uwo mugore afata umwenda we aramubwira ati turyamane amusigira umwenda we arahunga arasohoka abonye yuko amusigiye umwenda we agahunga agasohoka ahamagara abagabo bo mu nzu ye arababwira ati dore yatuzaniye umuheburayo wo kuduseka na gasuzuguru yanyegereye ngo tujyamane nanje ndabarishi ijwi rirenga amen amen ja kuri 41:14-15 icyo gitabo gusa 41:14-15 maze farao hamagaza Yosefu bamuhura mu nzu y'imbohe ariyogoshesha yambara indi myenda yinjira aho farao ari farao abwira Yosefu ati narose none nta wabasha kuzisobanurira numvise bavuga yuko ubasha gusobanura inzozi bakurotoreye amen ja mu baroma 13:17-15 tabacha baroma 13:14 ngeze ku 15 abarome 13 kuri 14
umurongo wa 17 ugeze ku 15 ahubwo mwambara umwami Yesu Kristo kandi ntumuhe urwaho mibiri yanyu ngo ibone uko ikora ibyo yifuza. Amen. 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 Turangirize mu ba Petro ibice 4 umurongo wa 21 ugeze kuri 24 turangirize Efeso bice 4:23 aravuga ngo niba mwarawumvise niba mwaramwumvise mukishikirizwa muri we ibahura n'ukuri ko muri Kristo Yesu bibabwiriza iby'ingeso zanyu za kera ko mukwiye kwiyambura umuntu wa kera wenewezwa no kwifuza gushukana mugahinduka bashya bo mu mwuka w'ubwenge bwanyu mukambara umuntu mushya waremewe ibyo gukiranuka no kwera bizanywe n'ukuri kuko Imana yabishatse. Amen. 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 Tumaze gusoma ahantu henshi ariko kuwabashe gutegera yumvishe tuvugamo kwambara no kwambura ubwo ni iryo jambo turi buze kuvugaho. Yego. Iyo nagira ubuntu bwo kubyuka kare nkumva bariya ababyeyi basenga basengera ibyifuzo bitandukanye. Yego. Ariko bagera ku bibazo by'imiryango ukumva baratinze kandi basenganye ishavu ryinshi bikurikiranye n'uko imiryango imeze kuri none. Yego. Rero ibyo bintu bintera gutekereza ijuru y'imiryango kuko ibyo basenga ni ibibazo bitureba twese ni bake baba badafite abana babagoye muri iki gihe cya none. Yego. Maze kubitekerezaho nibaza igituma bimeze gutya igituma bihagaze gutya kuri none. Kuko urebye muri iki kinyejana dufite usanga indangagaciro z'umuntu zikiremwa muntu ziri hasi cyane. Yego. Ku buryo ziye zija zisubira ubunyamaswa. Ndetse rero n'indangagaciro za Gikristo usanga nazo ziri hasi cyane zitandukana n'uko umukristo yari agomba kuba ameze. Yego. Abantu kuri none ibyo bemeza umutima wabo bakabyatuza kanwa babihakanisha imirimo yabo. Yego. Nicyo ari ikimenyetso kimwe yuko turi mu minsi y'imperuka. Ngumye kubitekerezaho binsubiza mu gushaka kumenya umugambi w'Imana hejuru yo kurema umuryango. Utise wamenya gute umugambi w'Imana kurema umuryango? Yego. Ntabwo Imana yatubwiye byose hejuru y'umugambi wayo ku byo yaremye. Ariko ibyo yatubwiye mu ijambo ryayo nibyo yabonye bikwiriye kugira ngo tubashe kubigenderamo tubashe kubikurikiza. Yego. Tubaye tubyubashe kuko ijambo ry'Imana nta na kintu ryasize iyo rivuga umuntu rimuhera mu bitekerezo bye rikamubwira ibyo agomba gutekereza n'ibyo atagomba gutekerezaho. Yego. Rimubwira amaso ye icyo agomba kureba n'icyo atareba. Ritubwira ibyo tugomba gutegera n'ibyo tutagomba gutegera. Yego. Ritubwira ibyo tugomba kuvuga n'ibyo tutagomba kuvuga. Ritubwira uko imitima yacu n'amarangamutima yacu agomba kuba ameze. Yego. Ritubwira aho tugomba kuja n'aho tutaja. Ritubwira abashuti tugomba kugira n'abo tutagomba kugira. Mugabo rya ruwa rikagera no mu mipfuko yacu ukuntu tugomba gukoresha amafaranga. Yego. Uwo muntu urivuga ni umuntu ukomoka mu muryango.
akunze uryoreka kuvuga hejuru y'umuryango. Yego. Dusubiye hariya mu itangiriro Imana ire mu muntu. Bivuga ngo mu Gifaransa aravuga ngo Dieu créa l'homme, il le créa homme et femme. Bivuga ngo Imana yaremye umuntu imurema umugabo n'umugore. Yego. Bivuze umuntu ariko rivuga ko yamuremyemo umugabo n'umugore. Imana mu buhanga bwayo ego ntabwo yari inaniyewe gufata igitaka kimwe ngo ikiremwe mwadamu imuhumekeremo imushire hariya yongere gufata ikindi gitaka ikirememo Eva imuhumekeremo imushire hariya yongere ifata ikindi ikibumbemo Kaini imushire hariya yongere ifata ikindi igishiremo Abeli nawe imushire hariya. Yego. Ntabwo yari inaniyewe ariko abo bantu niza kubikora gutya abo bantu ntaho bari bahuriye. Yego. Nta kintu bari bafite kibahuza. Ariko ijambo ry'Imana ritubwiye yuko yaremye umuntu imurema nk'umugabo n'umugore bivuga ko Imana yaremye Adamu arimo Eva imukuramo Eva. Yego. Nanone bashiramo imbuto y'abana bongera bava mw'abana. Yego. Ari wo muryango bivuga ko yaremye umuryango w'abantu basangiye umwuka basangiye umuti ubugingo basangiye n'umubiri kubumva ururimi nibwo dukunze gukoresha l'unité de l'esprit de l'âme et du corps. Yego. Ubwo busabane rero ubwo busabane bw'umwuka bw'ubugingo n'umubiri ubwo bumwe n'ubwo ngubwo nibwo mbaraga z'umuryango. Yego. Ijambo ry'Imana riravuga ngo umugozi w'inyabutatu ntushobora gucika. Umuryango uremwemo umugabo n'umugore n'abana ni umugozi w'inyabutatu kugira ngo uwuce ugomba kuwuzingura ugakura umugozi wayo kugira ngo ubone kubasha kuwuca. Yego. Ariko umuryango uhujije muri izo ngingo zitatu tumaze kuvuga zigize umuntu nta kuntu washobora gucika. Rero dukomeje munsi bavuga iby'Imana umugambi wayo ku muntu n'inshingano yamuhaye. Yego. Turimo tuzivuga nagiraga ngo ubyumvise ko ari wo mugambi w'Imana ku muryango wawe. Umuryango n'inkinzu y'ikinzi tubwiye tuvuga hejuru ya ziriya mbaraga ziva mu bumwe ijambo ry'Imana riravuga ngo babiri cyangwa batatu bari kumwe bahuje umutima ndi kumwe nabo. Yego. Simvuze gusa ngo ni abagize umuryango n'abakristo batatu bahujije ariko cyane umuryango uhujije umutima iyo basengeye ikintu Imana iracumva. Amen. Bora sinjye nkumva. Ndakumva nje ndakumva. Ubwo tugomba gushorerana nyine nari mvuze yuko tuje hariya mu mugambi w'Imana kurema umuryango. Yego. Ijambo ry'Imana riratubwira ngo imaze kubarema muri ubwo bumwe mu bice bitatu ngo Imana irabagasanira. Yego. Imaze kubagasanira nanone ibashiramo imbuto yo kororoka. Yego. Irababwira ngo bagende bategeke ibintu byose yari yarangije kurema. Imana yaremye Adamu imuheza umugisha ngo igere ku muryango wa Aburahamu iramubwira ngo nkugize isoko y'umugisha. Amen. Uzaba isoko y'umugisha. Amen. Mu mugambi w'Imana ku miryango yacu ni ukugira ngo tube isoko y'imigisha. Amen.
soko idatemba ayo mazi abikizwa kandi agirana mikrobe yego ariko umuryango wawe n'uwanje imana yuremeye kugira ngo ibe isoko y'imigisha ibe imigende y'imigisha itemba itembera mu yindi miryango amen itembera muri sosiyete urimo itembera mu isi urimo yego Yobu yari yahuye n'ibyago yagendaga abwira Imana ibyo yakoze avuga ngo ntabwo yigeze yemera yuko umupfakazi sangwa imfubyi ntiyigeze areka kubakingurira n'abantu benshi babaye imigisha kuko ugize umugisha ku giti cyawe ntiwugeze umuryango wawe uwo mugisha ntacyo waba umaze yego nanone umugisha ukugaruka iyo mu muryango ntugire iyo cyumarira abandi uwo mugisha ndacyo ubumaze yego abantu basumbana bikurikiranye n'ibyo bagenda bamarira abandi igihe Lazare yari afunze n'igihe yasohotse numvishije abantu bavuga icyo yamariraga abapfakazi icyo yamariye ruguru n'abantu benshi mbese Imana yamugize umugisha umugende w'imigisha yego hari indirimbo izivuga ngo ungire umugende w'imigisha ngo agakiza kawe kantembemo n'imigisha itemba ariko kandi y'agakiza no mu buryo bw'umubiri ibyo ushoboye ukabikorera indi miryango yego nyamara satani wo mu mwanya w'umugisha itanga umuvumo rero iyo miryango ntabwo yayishimira yego imana iravuga ngo nimugende mwororoke amen satani uretse abamarayika yagomanye nta wundi muntu nta mpundu z'abantu z'abana bavutse zibiwiwe yego haba impundu y'abantu bapfuye batazi ariko umwana wese uvutse aba ari umwana wongera ubwami bw'imana yego aba ari umwana uzaba inkoni yo kurwanya satani nguko ijambo ry'imana riravuga ngo ngo urubyaro rwe ngo ruzakumena umutwe yego ngo nawe uza amagambo menshi aba ari mu gifaransa ngo nawe uzamukoma agatsinsino yego rero nimba umwana w'umuntu urubyaro rw'umwana w'umuntu rwarahawe ubushobozi bwo gukandagira satani umutwe ntabwo yoryama ngo arinde ngo umukandagire atabashe gusenya urwo rugo uwo muryango yego nanone ngo arababwira ngo mugende mutegeke aho hantu ndahakunda cyane yego abantu benshi bavuga yuko Imana yaturemeye kuyiramya ntabwo nenda kubanyomoza uruhande rumwe mukuru ariko kandi urundi si ukuri kuko gusoma Imana ire mu muntu yaravuze ngo mugende mutegeke yego naho kuramya Imana ntabwo ari kuriya dutekereza kuririmba ntabwo ariko kuramya Imana yego kuramya Imana ni ubuzima bwacu bwose yego iyo umuntu akoze imodoka igakora nk'uko yabigenye yego igafata toni ishobora gufata ikirukanka mu birometere yayigeneye burya bihambara uwayiremye uwayikoze niko natwe bimera iyo dukoze icyo Imana yatugeneye ubuzima bwacu bugafunkiyona nk'uko Imana yabutegetse niko kuyiramya uko kuririmba kurimo yego kuyibyinira kurimo ariko ni ubuzima bwacu bugomba kuyiramya ariko icyo Imana yaravuze ngo nimugende mutegeke yego ibintu byose nta mami
abiri az'abantu ibyo mwami ni iyo ubwami bwa kabiri bubaye ubwa mbere buraburwanya yego ubwami bw'Imana ntabwo ubwami bwa Satani yagomeye mu ijuru aramuhanura aza ku isi aza kunyaga Adamu ubutegetsi yahawe nanone Imana iragaruka kugira ngo yongere isubize umuryango wacu mu mugambi w'Imana amena Adamu wa kabiri araza bari byakora yego asubiza umuryango wawe n'uwanje mu mugambi Imana yawuremeye rero ntibibujije Satani kurwanya kuko arabizi yuko uruzaro rw'umwana w'umuntu ruzamukandagira umutwe yego ibindi akoresha imiryango ubu nyine Satani arabizi ibihari mu gihe cy'imperuka ariko muri Yoheli aravuga ngo mu gihe cy'imperuka nzasuka umwuka wanje ku bantu bose yego ivuga ku basaza bityo ivuga no ku basore yego Satani arabizi iyo migambi ubwo buhanuzi arabuzi ku miryango numvishije umudamu umwe asenga biransetsa cyane nkuko nagaza ngira ngo byenda umudamu wanje niwe wahawe iryo yishurirwa gusa yego yarambwiye ngo mbere yo guheza umwana konsa umwana ngo azabanza gusengera amabere yiwe cyangwa se amashereka umushi umubyeyi umwe abisenga ngo abana twahaye amashereka twasengeye turababarikisha turabamurika Imana turabashinganisha abo ni imbuto Satani arabizi nanjye iyo nsenga navuga ngo ariya mashereka abana bonsa asengeye ariya azabagarura yego nusha bisenga numva atari we wenyine wagize iryo yerekwa rero twari tuvuze yuko nta mama abiri azayima ngo akorere kuri teritwarimo bumwe bugomba kurukana ubundi yego pe nimba ubwami bw'Imana bwimye mu miryango yacu ubwami bwa Satani bugomba guhunga yego rero ubwa Satani nabwo bukora imbaraga zose kugira ngo aribwo bwima muri iryo miryango yacu bunyuze muri kurya gusenya abantu kubatandukanya wa mugozi w'inyabutatu uko nguko niko Satani ikora yego ariko Yesu amaze kuzuka yabwiye abigishwa ngo nahawe ububasha bwose amen ikuzimu ku isi yego nta teritwari n'imwe yasigaye itahawemo ububasha yego kandi izo mbaraga zose Satani azikoreramo yego mu ikuzimu niho hari karitiye yiwe izikora ibintu byo kwica imibiri yego impanuka ibyorezo intambara indwara zica imibiri niyo bipangirwa yego nanone hano ku isi arahakorera kugira ngo ateranya abantu mu mibanire y'abantu akoroganisha abantu asenya abantu ashimwa abantu bahinduka imindyane kuko bimeze none yego nanone karitiye yiwe yo mu kirere ni karitiye yimira amasengesho irwanya imyuka ubusabane bwacu n'Imana Yesu aravuga ngo nahawe ububasha bwose yego ni muri ubwo bubasha rero tugomba gushyiramo imiryango yacu ubwo dusengera imiryango yacu tugomba kubwira Satani yuko Yesu twafanye na Kristo turazukana ntitwazukanye gusa yaratuzamuye ngo atwicaza ahantu uwo mukire mu ijuru iburyo bwa se uramuhanamiye imiryango yacu iramuhanamiye yego n'ayo magambo tuzoza tugomba kubwira Satani nkuko Imana ihamagara umuntu ntabwo ishaka kumuhamagara wenyine yego
na hariya abanyegiputa baja abanyisirayeli baja kuva mu giputa farawo yariko ababwira ngo bagende basiga imiryango yabo yego satani arabizi ko iyo ukijijwe umuryango wawe ugasigara ni umushugi n'ibintu bishobora kukubuza kuja imbere mu rugenzi cyane ariko mose yaravuze ngo twebwe n'abana bacu n'amatungo yacu turagenda yego rero twari tuvuze ngo ububasha imana yaduhaye bamama abiri azakorana yego nabaye nakuriye ahantu bita ku kabara kwa Muhebera yego uwo mugabo n'abo babanaga basenganaga yari umugabo woroheje usanzwe utari umugabo w'ijambo utari umugabo w'umwazi utari intyoza yego ariko yarategekaga mu mbaraga z'imana agategeka abadayimoni yego agategeka ishi ryatinze imvura igahitigwa n'izo mbaraga satani yanyaze itorero kuri none yego kubera kutubaha imana nk'uko urugero twubaha imana nirwo natwe dutegeka abadayimoni amatorero y'ubu asigaye ari amatorero y'abamagambo gusa yego Yesu nta hari igihe yatumaga abanyeshuri akababwira ngo nibagende baje kubwiriza rimwe na rimwe ntabaha amafaranga ntabaheza imyenda yo guhindura akabima n'inkoni kugira ngo batagira ikindi bishingikiriza ariko ntabwo yigeze abatuma atababwiye ngo mugende mbahaye ububasha mugende mwirukana abadayimoni ntabwo yabatumye nta mbaraga bahaye yego umunsi Yesu ari hariya ku musaraba hari igihe Pilato yari kamubaza amagambo Yesu akamwihorera yego ariko buri uko yavugaga hejuru ya identite yiwe ndetse uri umwana w'Imana ariko ati warangije kubivuga yego igihe yamubwiraga ngo mfite ububasha hejuru yawe nturanihorera ntuzi ngo mfite ububasha nta bubasha ufite uretse ubwo data yaguhaye yacecekaga ibindi bibazo ariko ibijyanye n'ububasha na identite yiwe nk'umwana w'imana ntabwo yigeze aceceka yego natwe muri uru rugamba tugomba kumenya identite yacu tugomba kumenya n'imbaraga imana yaduhaye yego twihuta reka tugaruke muri ariya magambo tumaze gusoma urayavuga twihuta mu minota ntekereje dusigaranye twasomye hejuru y'imyenda umwenda wa Yosefu ise yamuhaye dusema umwenda yari yambaye muri prison yego oya kwa Potifare mu buhake n'umwenda bamwambuye muri prison yego hari icyo dushaka kuvuga hejuru y'umwenda iyo tugiye ku bitaro twashika tugasanga muganga yambaye urya mwenda wabo yego tuzi ubaza iyo yigiye tuzi ubaza abantu amaze kuvura kubera urya mwenda uhita wemera yuko ari umuganga akakwakira ukamubwira ibyawe byose ntawe umuzi ni ubwa mbere kubera wa mwenda gusa yego iyo umupolisi aje kukuboha yambaye urya mwenda wabo uhita wemera akagushorera yego rero umwenda uraturanga ariko nimba twambaye uyu mwenda wo hanze hari n'undi mwenda w'imbere uturanga mu buryo bw'umwuka yego bibiliya izitubwira abahungu ba Sefa barindwi ngo bigeze kwitiza umwenda Pawulo yambaraga ngo na Yesu ngo baje kwirukana abadayimoni yego bashitse abademoni ngo babitegereze babona bambaye ubusa yego nubwo bari bambaye imyenda yo hanze baravuga ati ntabwo indani ntabwo mwambaye rero nubwo muje kutwirukana mwambaye ubusa ntabwo dutinye imyenda yo hanze bayibashanyaguriraho yego imyenda izituranga icyo turi cyo
ariko kandi tugira n'imyenda yo mu mwuka. Yego. Yosefu ngo ise yari yaramudodeye imyenda kubera kumukunda yuko ari umwana wa nyuma. Ngo amudodora imyenda y'amabara menshi bituma aranamukunda, bituma bene se bamwanga. Yego. Hari imyenda y'imiryango. Y'ibyo twakuriyemo, y'ibyo twatojejwe. Yego. Ndibuka gakiza batubwiye ngo kaje muri 53. Ariko hari imyenda kadusanzemo nk'ibintu by'inzigo, ibintu byo guhora, ibyo ni ibintu twasanze bikivugwa buriya muryango tituza dushakanamo ngo ni inzigo, twarabyumvaga. Ibyo ni imyenda twari twambaye. Yego. Umuntu agatera undi icuma akamwica azi ngo si we wabiciye, ngo yuko ari mwene wabo wamwiciye. Iyo ni imyenda Satani yari yaratwambitse. Agakiza ngo kaze kabikura. Nanone hari imyenda abamama bari bambaye by'agasuzuguriro ibacinyiza cyane. Umuntu agaterurwa cyangwa agashakwa atazi umugabo umushatse. Ntakunze ntiyanze ariko akagenda kuba. Nanone yashika kubera iyo myenda y'imiryango twari tubamo, yashika agasangira umugabo n'abaramubiwe. Yego. Kugeza aho ahura acanga n'amaraso akagira abana b'umugabo n'abana babaramubi. Yego. Nubwo umuryango nubwo imihango yabyemeraga ariko ntiyabuzaga amakimbirane mu miryango. Abagabo batakubitaga abagore bari bakeye. Yego. Nanone ugasanga aho abantu banakirijwe amashuri aje n'ibitaro, ugasanga umuntu asomesheje abahungu agasiga abana b'abakobwa bose. Ejo bundi nakombwira madamu mbaye numva ukuntu mwiyegereza ku rubuga, ukuntu mufata amagambo nkabetse, uyu ni Rusi urya nari nzi muturamba. Uriya ni kanaka nzi uvuga kuriya. Yego. Hari imyenda y'imiryango agakiza kadukuyeho. Hari n'indi kagomba kudukura. Umvuga gutyo mu by'ukuri iyo muyoboye, iyo muvuga njewe amarangamutima yanje arazamuka, bikaduhamba bikatumerera neza cyane. Bamererwa neza iyo batoye nk'umumama ngo ngahe nasezerere, agahita afata ijambo agasenga, yarangiza ngo ubuntu bw'Imana ngo n'amahoro y'Imana ngo ajane na arabasezerera umwana mukobwa. Mbese ibyo tubibuka mbere mukivuga mushize impande ku kanwa. Yego. Ukananirwa guca aho abagabo bari. Ibyo ni imyenda twari dufite agakiza kataraza cyane. Rero ngira ngo mufite impamvu zo gukorera Imana mu buryo bwivuye inyuma. Yego kabisa. Rero twarimo tuvuga yuko hari imyenda y'imiryango. Uwo mwenda wa Yosefu watumye bene se bamwanga. Imyenda n'imihango y'imiryango ni imyenda ite y'ishari y'inzangano nka kuriya bene se bamwanze. Yego. Hari umuryango Aburahamu yari yarakinguye, rero n'umugore wiwe amubwira ngo naje kumujakazi wiwe ngo atware kera hinjira ishari rya Ismaeli, ry'uriya mudamu ishari iwe aririnjira. Ngo bigere kuri Isaka nanone mu buryo bw'imigisha, Yakobo yibye umugisha wa Esawu bivuye kandi ku mudamu. Inzangano ziraba ngo bize kugera kuri Yosefu ku rubyaro rwa gatatu, ibintu by'ishari n'inzangano biba bimaze gutura agashara. Yego. Rero
nibyo biriya bene se iyo ataza ku mugambi w'Imana bene se bari bakeneye kumwica. Yego. Bavandimwe, nagiraga ngo dutekereze namwe. Imyaka ntirashira 30. Yego. Umuntu mukuru twagiraga yari Gapita. Umukuru twagiraga mukuru yari Kapiteni Yasoni. Yego. Abandi ni abaprefe n'ibiki nibo banzu twagiraga. Imyaka itararenga 30 tuba tugeze ahantu tugira ba vice perezida w'igihugu. Yego. Ba generale n'ibindi. None nimurebe ukuntu tumeze none ishari inzangano ibintu abantu barimo. Yego. Mumpeze ngoro ntawuvuga rumwe n'undi, inzangano n'amashari byahereye mu matorero bigera mu banyapolitike bigera mu basirikare none bigeze mu baturage bo hasi. Yego. Abantu bataba kuri ziriya mbuga Imana izabafashe, nimushaka mu byihorere ngo mwumve ibitutsi bihaba. Nimba agakiza karadukuye kuri iriya myenda twari tumaze kuvuga y'uguhora y'ubwicanyi no kudahesha abadamu agaciro kagomba kudukura nanone kuri aya mashari n'inzangano abantu bagiyemo batejwe na Satani. Yego. Umwenda wa kabiri n'uriya mwenda yari afite muri prison. Yego. Uriya mwenda dushobora kwita umwenda wo muri sosiyete uvuye mu muryango, nanone sosiyete zitwambika indi myenda. Ikaguto y'ubuhake, bamwe bahakisha ubusambanyi, abandi bahakisha ubusinzi, abandi bahakisha izangano, abandi bahakisha intege nke zitandukanye n'ingeso zitandukanye. Yego. Uwo ni umwenda sosiyete iduheza. Muri iki gihe shanone hari imyenda abantu bambaye y'ibihe. Yego. Abana ntibagisa na base, imiryango ntigisa n'imiryango n'imico, ibyo byose byarahindutse abantu bambaye ibihe. Byose muvuga gutandukana mbere umuntu kwiba cyari igitangaza, ariko wagaze utuma umuntu atashitse icyo wamutumye, none ubundi asigaye aterura umutungo basangiye n'undi akawujana. Yego. Kubeshya cyari igitangaza, none ubu nyine abantu bagezaho bahimba inyandiko, agahimba inyandiko ngo ni kanaka mu izina ritari ibye kugira ngo abone uburyo atukana bigakwirize. Yego. Mbere cyari igitangaza kuba umukobwa yatwaye inda, ubu si byo bigezweho, ibigezweho ni ukuzikuramo. Cyari igitangaza ngo umwana yishingiye, none ubu ibigezweho ni ukubana batanashingiwe no gutandukana. Yego. Imyenda y'ibihe. Ibi bintu musengera tubitejwe n'ingeso n'ibintu bigera nko kuri 5. Nshaka kuvuga nihuta. Ikintu cya mbere ni amategeko. Amategeko aya ngaya atuma amaparlema afata ibyemezo bisenya imiryango, bisenya wa mugambi wo gusenya imiryango. Yego. Abagabo gushakana, abagore gushakana. Hanyuma rero ubu nyine bigeze ku bindi bintu, abantu baje ku nyamaswa, niyo mvuga turimo dusubira ibunyamaswa. Yego. Abagabo bashakanye bagasezeranywa mu itorero. Ayo yose ni amategeko. Niyabikora. Yosefu nako Esteri na Mordekari bigeze guhura n'icyo kibazo cy'amategeko. Daniyeli yigeze guhura n'icyo kibazo cy'amategeko, yuko itegeko riraremera rigasumba uwaritegetse. Iyo Satani ije gukora nabi ikoresha amategeko. Amategeko mabi niyo ayasenya imiryango. Yego. Amaparlema afata amategeko asenya imiryango, aja kubitandukanye n'umugambi w'Imana. Ikintu cya kabiri ni tekinoloji. Yego.
ubu nyine isi yagiye mu biganza cyane, isi iri mu biganza, isi yose irasomerwa kuri telefoni, kuri televiziyo, ibintu bikorerwa abantu bakuru nk'imuzi biri mu isi kimuzi n'amatelefoni. Nafushije telefone muri iyi minsi ishize, ndira telefone yarimo ikoresha abana taraguri yanje, nagize umunsi wose mbaye nkuramo ibyo bashizemo. Yego, ibintu biri mu matelefone, ibiri mu isi kuri none. Telefone, iyi tekinoloji n'intwaro kirimbuzi. Yego, irimo irasenya imiryango mu buryo mutomenye. Ibyo abana barimo, ibyo abasore barimo, mwe mubona gusa batandukanye, mubona ibyo bari, ariko ntimuzi aho isi igeze barebera kuri aya matelefone cyane. Icya gatatu nanone ni amafaranga. Yego, amafaranga yagize agaciro karuta umuntu. Abantu bakunze amafaranga kuruta abantu. Yego, hari abari mu gutandukana kubera amafaranga gusa. Amafaranga, izi ntambara muvuga za Kongo ni ibibazo by'amafaranga. Hari ababateranya bagateranya abantu ngo baryane kugira ngo bakomeze basahure. Yego, amafaranga niyo yasenya imiryango bunyine cyane. Nanone hari ibindi, ikindi kintu hejuru y'imirimo. Imirimo yararemereye ku buryo nayo iri mu gutandukanya aba imiryango. Yego, Farawo yaravuze ngo twongere imirimo niho batabasha kuja gukorera Imana yabo. Hari imirimo abantu batakibonana. Yego, nagiraga ngo tuza kurangiza tuze gusengera ibyo bintu. Nanone ica gatanu ni inyigisho mbi ziri mu matorero mu bantu. Yego, inyigisho ziyobye. Ibyo bintu nibyo bihe bidusenyera imiryango. Yego, ibyo bintu nagiraga ngo tuze kubisengera, kuko ijambo ry'Imana ravuga ngo mu gihe cy'imperuka ngo ubutunzi nzabukura mu banyamahanga mbushire mu nzu yanjye. Amen. Imana izane abaparlementaire b'abakristu, ihereze ubushobozi abakristu. Yego, abashoramari b'abakristu amafaranga akoreshe mu nzu y'Imana aho kumena amaraso. Inyigisho ziyobya zihave. Yego, ziriya mbaraga z'umwuka wera Imana yavuze izosuka ku basore bacu zibakoreshe bave muri biriya bagiyemo. Mwenda wa nyuma twavuze n'uriya bambu Yosefu wo muri prison. Yego, iyo twahuye n'ibibazo n'intambara nyinshi, Satani twambika umwenda wo kutababarira. Yego, uwo ni umwenda wa prison. Iyo umuntu ageze adashobora kubabarira, aba yishize muri prison mu kazitiro wenyine atavamo cyane. Ibyo ni byo bisenya ingo nyinshi. Hari ingo zitavugana, hari ingo zitababarira. Yego, urimo tuvuga gutya kugira ngo Imana igusubize mu muryango, mu mugambi w'Imana ku muryango wawe, utonde kubabarire. Nimba hari abakure udashobora kubabari. Yego, Satani zitwambika. Ikintu cyahinduye amateka y'umuryango wa Yakobo ni uko Yosefu yabaye kubabarira. Amen. Hari uwatubwiye ngo kubabarira si uko abanyantege nke. Yego, nuko abanyembaraga kubabarira nuko abantu bakuze cyane. Nimba umuryango wa Yakobo wari wajemo ibintu by'amashari kugera aho ivuga ngo wice umugambi w'Imana wari muri uwo muryango, kubera ishyari n'inzangano. Yego, bavandimwe, hari umugambi Imana idufiteho, muzi natwe tuzi, muvuga buri gihe. Yego, ariko bidusabye kubanza kubabarira cyane. Bidusabye kwiyambura imyenda yo mu miryango y'ishyari y'inzangano. Bidusabye kwiyambura imyenda isi itwambika. Yego, y'ibihe
bidusabye kuyambura nanone iriya myenda tugira bibisebe y'ibikomere tugira iyo twahuye n'intambara tukabasha kubabarira. Ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo twambare Kristo. Amen. Ngo twambare Kristo, ngo twiyambure imirimo ya kamere, twambare umuntu mushya wo mu mwuka. Yego. Ikibazo abantu bafite muri iki gihe nuko bari mu gushaka kwambara Kristo batabanje kwambura kamere. Yego. Ntawa kwambara ihuzu hejuru y'iyindi. Kugira ngo duhagarare turengere iriya miryango yacu. Yego. Bidusabye kubanza kwambura umuntu wa kamere. Kwambara Kristo. Cyane. Aho niho twabasha guhagarara kugira ngo dusubize imiryango yacu mu mugambi w'Imana. Amen. Kuko kwambara Kristo, iyo tuza kwambara, iyo tuza gusonesha, baturebera, baza bareba inimero, baza bareba, baza tuza tujana ibipimo kwa tayeri. Yego. Agafata uburebure bwawe n'ubunini bwawe, noneho akaza agenda katihuzu akurikije n'uburebure n'ubunini bwawe. Yego. Ariko uyu Kristo bavuga ngo twambara, ntabwo bigendera ku bipimo byacu, bigendera ku bipimo by'iwe. Amen. Ihuzu isonwa ku bipimo bya Kristo. Yego. Nimba uri muremure, bigasaba kugira ngo abe ari wewe bakata, ni wewe uhinduka ikiraka. Yego. Nimba uri muremure uri umwibonyi, bisabye ngo ugabanuke uce bugufi. Yego. Aho uri munini uri umuntu wikunda, bisabye ngo ugabanuke ube umuntu ubasha gukunda abandi ubabarira. Ibyo ni byo byadufasha kugira ngo muri iki gihe cya none twongere twubakira imiryango yacu. Yego. Bavandimwe, icyo twashatse kuvuga ni iki? Twavuze yuko Imana iri mu umuryango yari ufite umugambi. Uwo mugambi Adamu wa mbere arawuburizamo akingurika, re Satani arinjira. Yego. Imana yohereza Adamu wa kabiri kugira ngo imiryango yacu yongere isubire mu mugambi w'Imana. Amen. Aho ngaho niho duhagaze muri izo ntambara turimo, n'icyo gihe imiryango iduteza ingeso zidakwiriye. N'icyo gihe isi iduteza ingeso zidakwiriye muri ariya magambo tumaze kuvuga y'amategeko, ya tekinoloji, y'amafaranga, y'imirimo n'inyigisho ziyobya. Yego. Ibyo byose nibyo biza kwanduza imyenda, umwenda w'indani wa Kristo. Amen. Nanone iyo duhuye n'intambara turakomereka, hakaba igihe tunanirwa kubabarira. Yego. Nagiraga ngo turimo dusengera imiryango yacu. Usubize umuryango wawe mu mugambi w'Imana. Yego. Yawuremeye nk'uko nicyo cyazanye Yesu Kristo. Yego. Kandi Imana ifite umugambi mwiza kuri iyo miryango yacu. Cyane. Ifite no kuzayikoresha. Nagiraga ngo turangiza. Yego. Mwongere mwiyibutse yuko iyi miryango si twe twayiremeye, ni Imana yayiremye kandi iyifiteho imigambi. Nitwaze dusenga dusa n'abacitse intege, tuze tugira dutegeke, tubwire Satani yuko imiryango yacu niyo gukorera Imana hamwe natwe. Amen. Biriya byose kubarikisha abana, kubasengera, yego, ibyo byose ni ibintu byakozwe n'imfatiro twubakiyeho. Ibihe bigoye nk'ibi abantu bagira imyifato zitatu. Yego. Hari abashobora kuvuga ngo byarenze inkombe, reka duse n'ibihe, twishushanye. Yego.
abandi bakavuga ati njyewe sinishushanya ariko nta mpamvu yo kwinjira mu buzima bw'abantu bakarebera. Yego. Inyifato ya gatatu nivuga ngo ibi bihe ngomba kurwana nabyo si ubushake bw'Imana. Niyo nyigisho, niyo nyifato Imana ishaka. Yego. Niyo yayo masengesho murimo gukora buri munsi. Nizihe nyigisho twakira buri munsi kugira ngo turwanire imiryango yacu, kuko imiryango nivamo sosiyete, nivamo igihugu, ibibi byose biva mu miryango. Yego. Reka Imana idufashe. Yego. Nibwo nuko umuryango wawe hari umugambi Imana iwufiteho. Ni igikoresho cyo kurwanya ubwami bwa Satani. Yego. Ntabwo azareka kugerageza gusenya imiryango, ariko Yesu yazukanye ububasha bwose mu isi, mu ijuru, no munsi y'ikuzimu. Ahari ibirindiro bya Satani. Yego. Imana iduheze umugisha, twongere dushinge imiryango yacu ku rufatiro rw'ijambo ry'Imana rivuga n'imigambi y'Imana ivuga, ariyo tuyisubiza. Ariko hagati aho ngaho twiyambure umuntu wa kera, umuntu wa kamere, twambare Kristo. Amen. Tuzaba tubashije gushinga imiryango yacu mu migambi y'Imana. Amen. Imana iduhereze umugisha. Amen. Imana.